uraza ugahitamo niba twakugarura uwo mukunzi wawe twamuguha ukamubona cyangwa se ugahitamo tukagukuramo ubwo rukundo umukunda ubu ni kuvuga ngo urahamye ko ari umuganga rwose ukora oya ibyo byo rwose nabihagararaho n'amaguru abiri kuko abantu amaze kuvura benshi cyane njya mbona rega nange ntuye hano hafu ubu bonye iki inyamye nkoboka mu mutwe rwose ubu ndakorana nahinga sinahinga yego unde ati ngiye simbasha gucuruza atewe n'imandwa cyangwa se nabazimo cyangwa se namaruzi arazana tukabihagarika bakunzi bacu nshuti z'umurabyo TV twongeye kubasuhuza aho muherere hose ku butaka bw'u Rwanda turasuhuza abari kumbi bizi igihugu cyacu turasuhuza cyane abari ku mugabane w'u Burayi turasuhuza abari muri diaspora nyarwanda mudahwema kutwereka ko mudukurikiye turacyari kumwe rero muri bya biganiro byacu tubasesengurira kuri politike y'igihugu cyacu cy'u Rwanda tumaze igihe tubasobanurira aho twari duherereye nkuko twabibwiye nyine n'undi bushize ntabwo twagaragaye cyane mu kwezi gushize twari twagize impamvu nyine d'ordre de technique ariko tukaba twarasubukuye ibiganiro byacu nkuko muri kubibona biri kugenda neza kuri gahunda kuri programme twabaringanirije dufite abatumirwa benshi mube hafi yacu rero muri uyu mwaka ntimujye kure yacu turagira ngo n'ubundi twongeye tuganire n'umwe muri ba bandi bane bari bara buri burengero abandi bagashimutwa bakatwarwa aho batazi umwe akamara imyaka ine n'igice abandi bakamara imyaka ibiri n'igice turabibutsa ko harimo Kazamarande Emmanuel mwakomeje gukurikira cyane mu biganiro byacu hari Runono na Jean Damascene ariwe uyu munsi tujye kuganira muri bumubone hakaba witwa Zakaria wabuze abana be babiri bishwe muri icyo gihe yarafunzwe niko twavuga kuko ntabwo tuzi aho yarahereye gusa ubwo yaje kugaragara tuvuga ko yarafunzwe nubwo tutazi aho yarafungiye n'abatazi aho yarafungiwe ariko abana be babigendeyemo kuko basanzwe ku nkombe y'ikiyaga cya Kivu bakavuga ko bagiye koga bakaruhama ariko ni ukubeshya kuko ntibari kwikura mu gipangu bigeze ku Kivu hanyuma ikindi undi nanone ni uwitwa Matuje Aphrodis wayoboraga ikigo cya secondaire kiri hariya aho bitaga muri komini Gatare kera ubwo ni mu karere ka Nyamasheke aho bitaga ku Mugonero nawe rero yaraje asanga ndetse uwo Matuje Aphrodis asanga umugore we yagiye kwishakira undi mugabo kuko yari yarirukanse ahantu hose muri ribu baramubwiye yuko umugabo yapfuye ngibyo rero nguko ngayo uyu munsi twagerageje guhamagara Runono na Jean Damascene kugira ngo tumuzane kuri kamera z'umurabyo TV kugira ngo nawe atubwire inzira y'umusaraba yanyuzemo uburyo yisanze aho atazi n'uburyo yahavuye uyu munsi akaba ari n'ubundi mu muryango we ari mu muryango nyarwanda akaba ariho ari gukurikiranira umunsi kundi uko amateka y'igihugu cyacu agenda yisubiramo turagira ngo retumuhe umwanya mvuze umwanya munini kuko ntaza kongera kuvuga cyane niwe tujye guha umwanya kugira ngo asuhuze abanyarwanda abamuzi hari abo biganye hari abo bakoranye dore ko yaba umucamanza nyine igihe kirekire yabuze kwibabwira abasuhuze anababwire rero inzira y'umusaraba inzira ndende yanyuzemo reka tukwakire murakoze Runono na Jean Damascene umwaka mushya muhire aho kwifurije nanje ndabifurije turakwakiriye muri studio za z'umurabyo TV turagira ngo ubanze ubibwire abadukurikiye unabasuhuze tujye twabona kwinjira mu kiganiro neza hanyuma mu ncamake mu minota uri bwigenere uvuge ubuzima bwawe en resume sinzi niba namvuga ngo ni CV yawe kugira ngo abantu baze kumenya neza uwo turi kuganira nawe ninde ni muntu ki n'abakuzi bahita bakwibuka neza turagira ngo ufate uwo mwanya rwose wowe uri bwigenere tujye twakomeza ikiganiro murakoze jyewe nk'uko umunyamakuru ababwiye nitwa Runono na Yohani Damascene mvuka ahantu h'imwezi kera hitwaga muri komini Karengera ubu hasigaye ari mu karere ka Nyamasheke niho navukiye mu mwaka w'igihumbi kimwe 1950 kubunani bw'uwo mwaka niho navutse igihe cyo gutangira amashuri kigeze ababyeyi banjyanye kwiga mu mashuri abanza amashuri abanza nasozereje ahantu hitwa mu Birambo mu Nyantango ku Kibuye hamwe n'abandi bana bo ku Gisenyi icyo gihe no ku Kibuye ni Cyangugu twari aho muri 7e preparatoire nyuma
septième préparatoire irangiye niko babyitaga twagiye nakomereje inyamasheke nyamasheke eh hayorwaga n'umusaza icyo gihe arakiri umusore witwaga Calixte Hatungimana yabaye ambasaderi amaze kuba aretse ku mufrere Josephiti hanyuma ndetse yabaye n'umudepite ngira ngo oya sino gukeka nibyo yabaye mu depute muri iki gihugu nyuma y'ibyabaye muri 94 nuko rero nigaho nyamasheke nza kuhava mu ntangiriro za 70 aho nanalize imibare babyitaga ngo ni section scientifique njya kwiga imyaka 2 namaze muri PN yari inderabarezi icyo gihe itegura abarimu kuzajya kurera abana b'u Rwanda naje kuva muri PN icyo gihe yategekwaga n'umusaza Rugamba Sipiani muzi mwese muri ziriya ndirimbo ze amasimi n'amakoro mvuye aho ni Butare nakoze mu burezi ariko noneho mukora iwacu imwezi nyuma yaho habayeho ibintu by'ivugurura ivugurura rya y'ubucamanza icyo gihe bashakaga abantu bize kandi bashobora gusoma amategeko bakayumva noneho bakayakorera application muri societe barandambagiza noneho ndabyemera mba umuyobozi w'urukiko rwa Kanto ya mwezi nyuma yaho gato nza kuba kuyobora urukiko rwa Kanto ya Nyakarenzo Kanyakarenzo yakoraga kuri Bugarama na Gishoma komini Bugarama na komini Gishoma siège yari mu Gishoma nyuma yaho ntibyatinze njya kurahira minisitiri wayoboraga minisiteri y'ubutabera yitwaga Nkurunziza ndarahira noneho bankura mu Gishoma no mu Bugarama njya mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Cyangugu aho nabaye kugera mu myaka ya za 88 hafi na 87 gutyo noneho nza kwimurirwa mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rwa Gikongoro njyana gukora stage de formation judiciaire Murambi hari habari ya Ryamu nyuma yaho ku bwa ministre Mugemana ngira ngo baza kunsaba kuba umugenzuzi w'inkiko muri Gitarama Butare na Gikongoro intambara biriya byabaye kariya kaga kaduteye muri 94 kabaye ndimo nsaba mitasiyo kugira ngo nsubire ikamembe noneho mbe hafi y'umufasha wari umaze kuba kugirwa umuyobozi wa komini yacu icyo gihe babitaga babo rw'uvesitere nyuma yaho birakunda nama nkuru y'ubutabera mu Rwanda iranyemerera bamba mitasiyo mwumve ko icyo gihe nashakaga kuba hafi umufasha kugira ngo njye mufasha kuyobora komini Karengera ntibyatinze abagizi n'ababanabi baramwica arapfa bamukubita amasasu bamusanze yicaye iwacu muri salon avuye mu nama kuri prefecture bamukubita amasasu arapfa noneho ndumirwa nza kwimuka ku Gikongoro njya nyirizina ikamembe mu rukiko mu kiko rwa mbere rw'iremezo amaze gupfa ni mu rugo ndujyana kuba ikamembe kugira ngo ushobore gukora akazi nagumye aho
ikamembe kugeza mu mwaka w'2000 aho naviye mu tabera noneho nyuma yaho gatongaza gutangira ikiruhuko kizabukuru na nubu aricyo ndimo nakomeje rero gutura ngaho ikamembe muri make rero ngo urugendo rwanje CV kuva navuka kugera ubu urakoze cyane turagushimiye urumva ko abakwibuka bari bukwibuke ariko hara watubwiye aho wize harabo waba wibuka bazwi cyane mwaba mwariganye kuko twumvise wavutse muri 50 ubifite imyaka 72 harabo mu kigero cyawe bakiriho harabo mwiganye waba wibuka bake cyane mbo reka ntangirire muri primaire muri primaire muntu uzwi cyane uwo mu kigero cyanjye ni wahoze ari ministre Ntagerura André twari tunaturanye undi muntu urungano twiganye muri mu 7e préparatoire mu Birambo ni umuntu wayoboye iki gihugu witwa Bizimungu Pasteur yabaga muri 7e A jewe niga muri 7e C 7e A kubera ko izina rye diri hafi mu alfabe B noneho njewe mu 7e C kuko nitwa Ruronona ubwo mu alfabe nagomba kuza nyuma ubwo rero nagiye mu itsinda ry'abana bashyizwe muri 7e C abandi abibyatwa bagize ba nababwira ni nkabo Ntagerura Bizimungu nabandi ni beshi urakoze cyane urumva ko nyine utari umuntu weje ubundi ariko turaza kubigarukaho bijyanye n'upfu rw'umudamu wawe wapfuye mu mwaka w'1996 turaza kubigarukaho turashaka kugira ngo ubanze twinjize neza cyane mo ariko dushatse twahera no ku rupfu rw'umudamu wawe twaza gukomereza aho noneho nta kibazo tugasoreza ku cyo dushaka kugeraho ubundi umudamu wawe nzi ko yari burugumestre wa komini Karengera ubu hasigaye ari akahe karere akarekanya amasheke ubona akarekanya amasheke umurenge ni Karengera nyine mu Karengera mu karere ka Nyamasheke ndibuka ko yari burugumestre wa komini Karengera twaje kumva urupfu rwe twumva ko bamurashe ariko ntabwo abantu babashe gusobanukirwa urupfu rw'umudamu wawe wadushyiramo mu ncamake uko byagenze ni urupfu rwose bingoye gusobanura uko rwagenze kubera ko kugeza n'ubu ntazi uko byagenze ntabwo nzi neza uko yapfuye n'abamwishe impamvu mbivuze ntyo nuko yapfuye mu gihe havugaga cyane intambara z'abacengezi ariko noneho njyewe nari ntuye hafi y'ikigo cy'abasirikari abasirikari bakambitse abasirikari bashyashya bari bamaze gutsinda urugamba rwo guhosha jenoside bari bacumbitse mu nzu ya y'umuturanyi yahoze ari ya Ntagerura Ndereye niho bari nanjye rero Ntagerura niwe twarahuranaga umuriro ku ntambwe ngeya cyane noneho kandi icyo gihe abayobozi b'amakomine babaga bafite escort militaire ibarinda kubera iyo mpamvu nibyo nuko byari bikoze niyo gahunda leta yari yarafashe yo kurindisha abasirikari abo bayobozi bo mu nzego z'ibanze icyo gihe kugira ngo umutekano wabo udahungabana noneho rero muri icyo gihe yishwe mu kabwibwi bamurashe ari mu kabwibwi avuye mu nama kuri perefegitura atashye umushoferi wamutwaraga amwohereje ngo ajye kuruhuka kuko bwari bwije noneho azagaruke ku kazi bukeye nyuma yabo yicaye rero ari kuruhuka antegereje ko hari mu mugoroba ndi hafi aho ariko muri karitsiye yaho yatunguwe no kumva amasasu amwikaragamo yicaye muri salon ahicaye rwose kuko nagiye
kwitegereza umubiri we bari bamukubise isasu munda mu gifu bamukubise amasasu abiri mu muhogo bamukubise amasasu mu mutima yari yahindutse wese wese inyama aba basirikare se bamurinda ubwo bari bari ni kibazo ntabwo ibyo namenya kubisobanura nanjye narabyibajije ese abasirikare bakoraga uburinzi bari he byagenze bite ariko noneho icyo gihe demaye yariho baraje barambira bati tutangiye gukora investigation ikizavamo imbere yuko batangira gukora investigation bamwica wewe waruriye nari ndi muri quartier ndahantu ha ikirabo ikirabo narindi nabandi basirikari nari kumwe n'umuyobozi w'abasirikari aho ngaho umukuru w'ingabo dusangira rwose nta kibazo numvaga kiri hagati yanjye n'ingabo bo tuza gutungurwa nuko twumvise amasasu avuga noneho tubirwa uko bigenze kandi umusirikari mukuru twari kumwe nibajije ndetse naramubajije bite ko turi kumwe ariko nkaba numva amasasa avuga aho bimeze gute hari wo dawa watanze hari ntari kwitangaza sinyumva nawe mbona abaye nk'ubumirwa ariko nk'umusirikari mukuru aranyihorera araceceka atangira gutekereza kuri kwiza operation kuntu ajya kujera la situation kubera ko niyo wari manager w'ibikorwa bya gisirikari aho ngaho naravuye rero turagenda tugeze muhira sanga ahubwo amasasu yavugiraga iwanjye umudamu bamukubise amasasu mu buryo ubwo ngubwo njyewe nasanganiwe n'ikiyaga cy'amaraso aho ngaho muri salo nicaraho ndumirwa ndamanjirwa noneho bukeye ndakaraba noneho mpamagara umushoferi arantwara njya gukora communique necrologique icyo gihe ingabo z'iwacu iriya Cyangugu zayoborwaga n'abasirikari bakuru babiri witwa Gumisiriza amenya ariwe wari uzikuriye n'undi witwa Kagame Alexi Alexi Kagame nibo bari bakuriye ingabo mu rwego rwa prefecture mbo Gumisiriza yari mu kiruhuko ariko Kagame yaraje amfasha gushyingura guherekeza gushyingura la cérémonie de mise en terre yarayimfashije hamwe n'abapadiri bimwezi twari kumwe nuko ndayarira ndayihanagura ntegereza ko zanjye tikudema niko bayitaga niyo ya iperereza ashinzwe iperereza rya gisirikari itangira gukora umurimo wayo wa investigation hamwe n'abandi bantu bashinzwe gukora investigation baba civili icyo giye service ngira ngo yari ijerwa na primature na ministre w'intebe ndategereza igihe kigeze barambwira bati le devoir d'instruction zarangiye dosiye tuyishyize mu rukiko njyewe nk'umucamanza ndavuga ngo ntacyo navuga uretse gusoma ibyo bakoze investigation banditse muri dosiye ndabisoma ndangije ni constitution wa parti civile kuri constitution wa parti civile ni ukuvuga ngo uregera indishyi wakorewe icyaha iyo dosiye igiye kuva mu rukiko nako muri parike ijya mu rukiko kugira ngo abacamanza bicaye bace urubanza itegeko rimuha uburenganzira bwo kuregera indishyi nibyo rero nakoze nanjye ndarega ntanga ikirego ariko icyo aje kuntangaza nuko urwo rubanza rwatangiriye mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rukajya muri cour d'appel hanyuma rukajya mu rukiko rusesa imanza
rwari mu kiko rw'ikirenga byarangiye bavuze ko nta kuri fite kandi ko nubwo investigation zakozwe nta wakoze icyaha wagaragajwe n'ubutabera icyo kintu cyarambabaje nibaza ko byagenze biranyobera no kuvuga ngo ari indishyi z'akababaro warege ntazo ari indishyi ari no kubona abantu bakoze amarorerwa bakampekura baravuze ngo mu bantu bose baregwaga nta numwe ugaragarwaho icyaha harabo bari baketse se urumva ko kuva mu ntangiriro mu rukiko rwa mbere rw'iremezo kugera mu rukiko rw'ikirenga hari abari aba prévenu coupable bari devant la barre nariburaniye rwose birangira nsinzwe urubanza rwaratinze gusomwa mu rukiko rw'ikirenga ndarambirwa rwose nasiragiye hariya ku rukiko rw'ikirenga nagiye nka gatatu bikezeho nkajya ntuma abana ni mugende ku rukiko rw'ikirenga murebe itari ku itariki bambaye basomye urubanza gutyo kera kabaye nza kumva telefoni y'umwana ati we uyarire uyihanagure papa waratsinzwe basi urukiko rw'ikirenga rero nirwo ruheruka nirwo ruhera izindi koko nk'uko umwana yabimbwiye ndayarira ndayihanagura basi na nunduko nari mfite umukoro ukomeye kubera ko nyakugendera yaransigiye abana icyenda naratekerezaga ese aba bana icyenda nsigaranye nzaba arabacyoriye kubarera mbashyitse mu bukure bwabo cyangwa bazagwa mu ziko ndihangana ndakora ibishoboka byose none ubu ngiye kugira imana mbona barakuze kandi bashoboye kwiga ariko icyambabaje nanone ni uko umukuru muri bo yaje gupfa arangije za kaminuza yatangiye no gukora akazi muri banki ari umugenzuzi muri banki yitwaga icyo gihe BCDG ariko yapfuye se urupfu rusobanutse nibuze yapfuye yishwe n'urw'ikirago koko yishwe na kanseri y'igifu yego kanseri y'igifu ubwo umwana muto mu bana yaragusigiye anganaga iki umwana muto muri abo bana yari afite umwana ucyonga ucyonga ariko wenda gusoza konga umwana wavutse muri 88 ngira ngo umuherezi we si ngombwa ngo umuvuge ko uwo mwana uba amaze kuba umugabo ndumva ari muri universite cyangwa para ahantu amaze kuba umugabo uretse ko atararongora ariko ndumva ko narangiza nasozera amashuri ye azambwira ko igihe kigeze kugira ngo arebe umufasha yego numva muri make ari urwo rugendo rurebana no kubura umufasha wawe wapfuye amanza aganya agapfa mu buryo nyine butazwi akicwa n'abantu batazwi kugeza n'uyu munsi ukaba utazi abamwishe ukaba utarigeze nawe uvuga ko utahawe ubutabera mu by'ukuri biragukurikirana rero tugiye noneho kwinjira mu bundi buzima nanone ubuzima twinjiyemo ni ubungubu ku buryo wisanze mu bantu baje gutwarwa na ribu niba ari igisirikare baza kutubwira ukagenda ukamara igihe kirekire umuryango wawe utazi aho uherereye igihe cyagera bakongera bakakubona ndetse abenshi bakavuga ngo wagiye umeze neza uri kuri taye nziza nk'abandi bagabo ngo ugarutse ngo abona ngo umeze nk'umugore utwite ndamezi icyenda ibyo nabyo twarabibonye ndetse tubikoraho n'inkuru ariko umunsi waje kugira ngo utange amakuru y'amashera kinyuma uyu munsi uri imbere ya kamera kugira ngo wamenye ngo runono na Jean Damascene bumvise mu binyamakuru bumvise watwawe shimuswe nyuma y'igihe gito bakamubona agarutse atwite
uyu munsi turagira ngo nutanga amakuru byagenze bite bagusanze bagutwaye bakubaza iki bakujyanye bati bakujyanye ndongera ngo mikoroni yawe mbaze ngukosore bukeya ntabwo nitwa runonona ahubwo nitwa runonona runonona ariko iryo zina abantu barigizeho n'ikibazo iryo zina ubundi ababyeyi bari kwita byari byose baragusobanura n'impamvu bari kwize nicyo risobanura ibyo ngibyo ni izina ryo kugenekereza kw'ababyeyi banjye batifuzaga ko nahura n'urupfu n'ibizazane byo gupfa imburagiye nk'uko wenda abo nari nkurikiye bamwe bari baragiye bava mu mubiri bakiri bato noneho bababazwa nibyo biza bagiye bahura nabyo ariko bitewe n'urupfu batese mama uyu nawe twazamubona urupfu ko rwonona rurona aho ngaho aho ntazagenda kera narabibonaga kuko mama yakundaga kujya kuraguza yibaza byinshi ku iherezo ry'ubuzima bwanjye ubwo rero runona mu urumva nk'umunyarwandakazi icyo bivuga urabona ubundi konona ikintu kera kwari nko kugenda ugasanga nk'igitoki kitarakomera abagore bakunda kubikora cyane bakabishwanira n'abagabo ukagica kiteza ni ukonona kwangiza ubwo urumva ko yari afite impungenge n'igishyika ko urupfu na none ruzongera nanjye nzagenda nzava mu mubiri purayimatirema nawe ukiri muto kwa rupfuruka konona utarafatika bari barahungabanijwe bagize amahirwe rero babona n'abana abambanjirije bitabye Imana imburagihe banyita gutyo runonona urakoze cyane ntabwo rero ari runonona ni runonona reka nkomeze rero nsubize ikibazo cyawe ariko nanjye nkubaze nti akandika indi rubrike yari ikurikiyeho warumbajije ni iyihe nari nkubajije nyine ko uri butangire urugendo rwawe rw'uburyo wabonye bagutwara se watwawe n'abandi bagutwaye bati bakujyanye he utubwire inzira mbese y'umusaraba wanyuzemo ukongera kwisanga n'ubundi ugarutse mu muryango wawe ari saa saba mu kwezi kwa z'amanywa cyangwa z'ijoro z'amanywa mbyutse ko ndi umusaza nk'iyo maze kurya ubusanzwe ndiye ku manywa numva nshaka gusinzira noneho nkaryama hari mu masaa saba nkangutse numva ngomba kujya gukora dushe ndabyuka ndinanura ndeba hanze ngiye kubona hafi y'inzu hahagaze itsinda ry'abagabo batanu bambaye sivili barimo umwe ufite iniforume ya gipolisi nari nambaye isume nk'umuntu ushaka kujya gufata dushe ariko ngira ikibazo hari abantu bahagaze hano ku irembo barashaka iki nsa n'ukora geste zibabwira ko ndi disponible nje bamvugishe baranyegera ariko ndabareba mbona basa n'ingabo uretse ko bari bambaye sivili kandi nkabikeka kuko muri bo harimo umwe wambaye igipolisi navuze mu gifaransa ndavuga ngo suis-je par hasard arrêté bagiye kungera iruhande niko navuze bisongenekereje mu kinyarwanda no kuvuga ngo ese mama naba ngiye gufatwa cyangwa naba mfashwa icyo bivuga mu kinyarwanda je suis par hasard arrêté suis-je par hasard arrêté arrêté ibyara arrestation ifatwa nyine mu kinyarwanda baranyegera itsinda ryose riranyegera umwe aransubiza nawe mu gifaransa no vous n'êtes pas arrêté karibu noneho karibu mu rugo
bon twinjira mu nzu bageze mu nzu barambwira ngo bona bafashe telefone telefone agateri telefone ya smart mbona umwana twari kumwe wiga muri université paragiye bafashe ka computer z'abana biga muri université bigira parayifashe unayi ndi telefone ufite ndayifite ntoya nayo mbona barayifashe barambwira ngariko mbere yuko dukomeza turashaka kureba inzu yawe ibiyirimo nashaka kureba ibiyirimo nta kibazo murebe bo umwe muri bo araje turagenda genda mu nzu ararebye ararebye arashirangura nyine ibiri mu nzu byose sinari nzi icyo ari kureba ararangije tujya gusanga bagenzi be bo barambwiye ngo urabizi turifuza ko hari icyo wajya kudufasha kuri ribu nta kibazo niho hari icyo mubona nabafasha nakibafasha nta kibazo si disponible nta wundi murimo mfite none nari napanze ok ugenda noneho ushyiremo imyenda tugende ok jya mu cyumba nambara ipantaro mfata n'ishati nambara n'inkweto ndasohoka noneho mbona bamfashe nk'umuntu ufashwe nyine bamfata mu kuboko hari ukuntu abafashwe babafata gutya kugira wenda ngo bataza no kunyagambura bakanyorobera bakagenda kugeza ubwo nari ntarasobanukirwa turagenda dutera intambwe nk'ijana tugera ahantu hari imodoka mbere yuko mugenda se hari telefone zawe bafashe hari n'imashini y'umunyeshuri wawe y'umwana barabitwaye nabyo barabitwaye barabifashe iwe ariko nyuma ubwo uraza kutubwira ko waje kubibona cyangwa wabibuze ntabyo nabonye komeza noneho ntabyo nabonye rwose ariko ari kompiyuta ari telefone ntabyo nabonye ariko narabyihoreye we ntabwo ari ngombwa si ngombwa tugira ngo tuzajye tumenya aho biriya bintu byose bambura abantu bijya n'amamodoka n'iki byose reka twikomereze reka dukomeze noneho rero tugera hari imodoka banyicaza imbere banyicaje imbere muri imbere hafi ya shoferi ngira ngo ubwo koko numva muri njyewe koko ngiye kuri ribu ntabwo banshyize inyuma banshyize imbere yari imodoka imeze ite ubwo pikapu zifite ibirahuri by'umukara bitabona barafunguye sinitaye kureba niba ibirahuri biri ari ibirahuri fime nayo nicaye mu modoka bo umushoferi arashyushya turagiye hari ahantu rero mu mujyi wa Kamembe ribu ikorera ahantu hafi mu nzu bari barubakiye abapolisi hafi y'ahantu hahoze hoteli inyenyeri ubu hasigaye ari ishuri niho ribu ikorera niho abantu bakora uwo murimo wo kugenza ibyaha bo muri ribu bakorera turi imodoka iragiye aho kugira ngo ijyaho kuri ribu kuko niko bari bambwiye mbona imodoka irakomeje iramanutse isa n'iyerekeza ku Rusizi cyangwa se ku karere ka Rusizi mbaza ndababaza none se ko tutagiye kuri ribu ati oya hari ahandi hantu ribu ikorera tugende urahabona turagiye turihuse mbona ntitugiye ku karere ka Rusizi mbona ahubwo turakase turadeviye tugiye mu kigo cya gisirikare tugera muri ku interiyeri y'ikigo cya gisirikare tuhageze bava mu modoka vuba vuba umwe muri bo atanga ordre ngo banjyane hirya aho hirya naje gusanga ari za kasho abantu bari bari aho barambona barantwara nyine
kera kera aba banyambuye inkweto bon banyambuye ni kurya bafunga abantu inkweto zivuyemo bon hari utuntu tw'udukarito hafi aho ngo rega ngo fata agakarito agakarito se ngafatira iki nguragira ngo se ngo ubu ngubu wafashwe nibyo nyine nabandi warusanzemo bafungiye muri kasho ari harimo abandi bantu abakozi ba ni bari abakozi b'abasirikari ni bari abasirikari eh wari upfunje mu wenyine muri ako kasho kera kera indangamuntu nawe bayi barayinyaka nuko bashyira muri kasho ndi ngenye kasho tukayimenye urayizi genda hizi cyane kukurusha uko bagiye muri kasho barafunga kwa kundi bo kuri kasho hari hegetse amapingo hariho amapingo amanitse uri muntu uri muri kasho kumusohora bamushyiramo amapingo nyine mbana amapingo ndavuga nti karabaye sinzi byari byo sinzi icyo nzira kibasobanuriye umunsi urangiye bo baransor panjana muri sare dore niyo ngira ngo ni abasirikari simbizi nsanga itsinda ry'abasore abasore beza ba les officiers niko nibwira nundi cyara bati niko ukundi igihugu ndagikunda vuga imyirondoro yawe ndayivuga kuri umunyamafutisi mafuti ndavugira mafutisi mburi icyo nsubiza mburi icyo nsubiza ibyakurikiyeho ntibyarashariraga si ngombwa gukora in description umve ngo icyakuri ibintu byakurikiyeho byose byarashariraga birangira nsubijwe muri yakasho muri kasho bukeye aramboha noneho bamaze kumboha mbona hari n'abandi bantu baboshwe barimo Kazamarande barimo n'umuntu ngo wakomokaga ku ijwi witwa Mugema na Jafeti umunyekongo ariko uvuka munyango uvuka munyabitegeri ariko akaba afite ubwenegihugu bw'ubukongomani n'undi muturage w'ahantu witwa Nyamugari iriya muri Nyabitekeri okay sinari nzi igihe baziye sinari nzi byabo badushyira mu modoka imwe tuboshye mu mugoroba baratujyana batujyana twisanga turi ahantu tutazi babajyana se mwabonye ariko byari byose mwumvaga n'icyerekezo murimo oya mwavuye gutyo mu gusa icyo twamenye nuko twanyuze nko mu ishyamba rya Nyungwe tubona ishyamba turarenga turagenda buza kwira nyine hari amakuru ariko twagiye twumva na bamwe muri abo ngabo mwajyanye urumva ko umutari mwari murenze babiri hari amakuru avuga yuko mugeze muri Nyungwe hari uburyo bundi bashatse kubagirira nabi bakabakura mu modoka bakabinjiza mu ishyamba rya Nyungwe umusirikare umwe muri bo ngo agakomakoma ati musigeho aya ibyo si byo ntabwo badukuye mu modoka tugeze mu Nyungwe baradutwaye baratujyana gusa ibyo ngibyo ni ugukabya baratujyana njyewe mvugisha ukuri baratujyanye ahubwo batuganiriza iyo wari udutwaye ni umuntu umwe umusirikari adutwara twe twari tuboshye nawe ari kuri vora atwaye imodoka muri mwe imbere n'ubundi mu modoka tugeze i Butare batujyanye ahantu baducuranurira mu yindi modoka mbona badushyize mu yindi modoka noneho imigozi yari iduhambiriye barayizitura batwambika amapingo tujya mu yindi modoka iratujyana itujyana niba ari i Kigali
uburyo se uravuze ngo bari babahambiriye none ubu barabazitura babashyira amapingu bari babahambire nk'uhambira inkwi imitwaro y'inkwaro ku buryo ujya gutashya nko mu ishyamba inkwaro mara kuzikwiza ukazegeranya ugafata imigozi ukajya uhambira nyine uhambira imitwaro uko mwari bangahe barabafashe barabahambiranya kwa kundi barazirika nko babahambira inkwi oya buri muntu yarafite amaboko abohe inyuma Okay, inyuma mu mugongo. Nicyo nabonye. Naho ibyo bindi bavuze ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo uwabivuze yarabeshye. Si byo siko byagenze. Uko byagenze nuko. Ntabwo badukuye mu modoka ngo batugire batubaye kutugira nabi mu Nyungwe. Twari tumeze gutyo turagenda baducuranira mu yindi modoka turagenda. Nuno tujya ahantu batushyira mu nzu aho twabaye twabaye igihe kinini bishoboka ntabwo mwahamenye aho babashyize muri iyo nzu ntabwo twahamenye umugeranyije se urumva ko babacuranuye mu yindi modoka mugeze butare mwaba barabagejeje nko ku rusumo ikibungo gusa ni muri Kigali ni muri Kigali kuko twavu batujyanye bamaze gukora za investigation badukuye mu mujyi wa Kigali kandi hari ku manywa tubona dusohotse muri Kigali tubona tunyuze kuri Nyabugogo kuri gare tubona baratujyanye turenze Muhanga turagenda badusubiza iwacu mu gutaha nibwo mwamenye ko muturutse Kigali ariko mbere muri Kigali ntimwari muzi ko ari muri twari tuzi iyo turi aho mwageze se bahabagejeje bwa mbere iya mapingu bakomeje kuba barikira cyangwa baye bakuyeho bashyira muri kasho umva mu Kinyarwanda bacu umugani ngo uko byagenze bari umupfu gusa wumve ko yari Karvariyo nta kindi si ngombwa il n'est pas nécessaire de procéder à une description outre mesure sur comment nous avons vécu dans ces endroits qu'il m'est difficile de faire revivre dans mon cerveau. Ok. Différence sur la chose. Chane, ça. Komera nta n'impamvu yo kubisobanura wabyumvise yabyumvise noneho cyetse niba tugenekereza tukabisobanura cyangwa se tukabyihorera gutyo gusa byihorere si ngombwa reka byihorere noneho rero mugeze Kigali hari uburyo ya bamwe muri mwe mu be twaje tuganira n'abandi tutashyira kuri kamera ko twaje tuganira gutya turi babiri tukaganira harabagiye babwira bati ntabwo twabaye ahantu hamwe bagiye batwimura kenshi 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 ati si bagiye kuturekura batwimuye inshuro natwe tutazi umubare wowe ibyo ayo makuru ni ukuri kuko araho iyo najya kubwira ukavuga ati aho barakabije hari ikintu nshimira Ribu yo mu Rwanda ndayishimira ko après les investigations kandi après avoir constaté que notre physique cyangwa se nos physiques zari zarabaye délabré badukura ahantu batujyana aheza heza rwose aho habi mwahamaze mugiye kingana iki simbizi simbizi ndakwinginze ibyo bintu byahabi ntubimbaze gusa wumve ko nous étions sur notre calvaire ubwo munacyambaye wa mwenda umwe wasohokanye mu nzu oya nakubwiye mu kanya gashize ngo wirinde kumbaza ibinjyana gukora iyi description nawe rero umbabarire umbere imfura umbabarire umbabarire ntumbaze ibibazo bijyanaho Karuvariyo yanditse muri Bibiliya urayizi ndayizi umusozi wa Karuvariyo tuzi umusozi wa Karuvariyo ariwo Yesu ya wumve ko nasaga n'uri twasaga n'abari kuri Karuvariyo kuko niyo batubazaga bavuga mwabugabo mwe ni mwebwe mwumva mwahungabanya igihugu kutesi njyewe nkumirwa wowe waratunguwe naratunguwe
nta gahunda nimwe waruzi se kuri iyo dosiye yo nayo rwose mwagomba kugira niho numviye ko abo bantu bo munyabitekeri bari babafatanye ngo za grenade zihishe mu bishyimbo harimo n'imbunda ndumirwa bakabivuga numva bakabyemeza ko bari babifite kuko abo mwari mufunga ngo bari babi mister ngo bari babifatanye wowe tukabiza muti simbizi nubwi uko uko bazanze muhira nabajije icyo kibazo baza nakibajije ati ngo baravuze ngo abantu mwakoranaga mwari kumwe niyo mpamvu twaje ku mwari muri mu migambi muyoho mwokabyaramo yewe umusaza w'imyaka 70 yari taraba 70 nibiri nka none sinigeze mba umwatlete sinigeze niga ibya gisirikare yewe no gusimbuka urukiramende sinabishobora yewe n'igisambo igisambo kinyibye bakakimfatira sinamenya no kugikubita ubwo se sinzi mbunda sinzi kurasa yo kandi babuntu utaze no kwica inkoko mu rugongo abana oya ibyo byo ni umwanda kuri nge ntacyo njya nica ta kirazira oya ngira ubwoba cyane kuko si ngewe sinzi kwiruka abasirikare ngo babazi kwiruka none ubwo se na ngewe najya muri ntuza yo gutera igihugu gutese nkabibabwira gutyo abaho rimwe na rimwe nkabona barasetse nuko ndi guseka kuko ndibyumvikana aya namwe mushyire mu gaciro nzi neza ko les investigations ziba zigamije kugaragaza ukuri mugenzure hose ahantu nabaye mukoresha ububasha bwa mwambaye mugende hose kandi nakoreye igihugu uko nshoboye yewe uko nshoboye naragikoreye ngerageza kuvuga ukuntu najyaga kugenzura abacamanza uwo nsanze yitwara nabi binyuranyije na deontologie judiciaire ngatanga raporo kwa ministiri niho twatangaga raporo byaba ngombwa abo banyamafuti akabajyana akabasunikira muri conseil supérieur de la magistrature bakagenerwa ibihano nibusi ibyo bintu rwose ni ibintu mumbabarire mubigenzure neza ngewe ibyo bintu by'abantu bo muri Nyabitekeri niba barabaye sinzi bakoreraga na bakoreraga n'abantu babibanga igihugu bo hanze simbizi ntabwo ndavoka wabo mubigenzure murebe ibyo bintu uko byifashe cyo simbizi kandi nta nubwo nashimishwa nuko umutekano uba mukeya mu gihugu cyacu kuko navutse kera nabonye ibyabaye muri 59 bibi bidashimishije mbona ibyabaye muri 63 mbona ibyabaye muri 73 mbona ibyabaye igihe cyose mateka no muri 94 warabibonye no muri 94 koko ngewe nk'umusaza ufite abana benshi bubatse mfite abuzukuru ni gute nazirikana kujya gutekereza guhungabanya umutekano w'igihugu ntibibaho mwebwe mukore za investigation uko mwabyize nuko mubishoboye ndizera ko muzandengera cyangwa se mukandenganura nuko nababwiye kuko igihe cyageze nkajyano tukajyanwa no muri ribu muri ribu nababwiye gutyo ok kera kabaye rero baratubwira bati mwebwe ntimuzahirahire kongera gutekereza gukora amanyanga ariko nta manyanga nakoze mukuru w'igihugu arababariye ariko gasup ok icyo gihe narapfukamye ntera ivi ndavuga ati imana ishimwe mubwire nyakubahwa ko ntacyo namuha mushimira icyo mfite
nuko na musenge nazajya musengera buri gihe mvukamye mbwira nyagasani wazamuye kuramba ku ngoma. Nuko baratukondora batugira neza ubwo babakuye handi babajyanye handi heza batujyana ahantu heza ahari amazi meza baduha ibiryo biryoshye batuvugisha neza ubwo mwari mwaravuye muri kasho muri ahandi hantu hameze hate turi mu nzu nziza imeze nk'iy'umuturage imeze nk'iyi yawe cyangwa sinayirusha ubwiza ariko ari mwe muyibamo mwenyine nta wundi muntu twabaga mu cyumba kimwe n'abandi bantu bashinzwe umutekano twabanaga nta kindi tuzi uko twari bane ako mwarasokaga mukota n'akazuba hari mukabana ko hanze nta bandi bantu bari muri icyo gipangu ndakwinginze uwimbaza bintu byinshi cyane wumvise Karuhariyo wumvise uko nshima kandi wumvise bijya kurangira ko nashimye cyane ndasaba ko bazampera ubwo butumwa umuntu woherejwe n'Imana kuba ariwe ijisho ry'Imana hano mu Rwanda. Noneho rero ubwo barabasezereye nyine batusezerera nta n'agapapuro se babahaye kerekana aho mwari muri agapapuro urashaka kuvuga iki ndashaka kuvuga nyine urumva badushubije irangamuntu nta kapapuro kavuga ati twari tubafite igihe kingana gutya none turabarekuye muratashye musubiye mu gihugu muri sosiyete nyarwanda ntako n'irangamuntu yonyine nta kindi kintu babaye cyo kuvuga ati wenda mwari mumaze igihe nta kazi mudakora mujye gusura imiryango yanyu dore kizabafasha kuba mwiyubaka ntacyo ariko twaranyuzwe ngewe naranyuzwe ariko harabavuze ko babahaye amafaranga 10,000 wenda yabaguhaye 10,000 se urumva ari amafaranga ko ari itike yo kugira ngo ugure isabune wenda 10,000 se waguha amafaranga 10,000 yakumarira iki ngo nugomba kwambuka ajya muri Kongo wampaye 10,000 wamugeje kuri Shangazi ubwo se ubwato ntiyaburishye ubwo se kuva kuri Shangazi ipikipiki yayihaye angahe wenda yaratakambye ati munjyane mungeze ku Kivu ntaho wamugeje ubwato se yabuhaye angahe simbizi 10,000 ibyo witwara bibonye buri muntu wamuhaye akabahasha akanjye karimo 10,000 abandi sinzi cyane abandi nabo ngo harimo 10,000 simbizi wewe uko babikubwiye ubwo ni ibyo simbi niba batarakubeshye simbizi genda vuga ibyonzi uratashye rero usubiye mu muryango nyarwanda ubwo Karuvariyo turayisoje twinjiye mu rugo ugeze mu rugo we wakiri ubute yo umufasha tubana yararize atarijijwe n'amarira ahubwo arijijwe n'ibyishimo abana bose bahita babwirana baza kundamutsa nanjye ndishimye umufasha se atiki akavuga ko yari yize ko azongera kubona cyangwa yari azi ko wapfuye byarangiye kuko yaragukurikiranye cyane abariza ntuze wasanze we yarafite ayo makuru ku mutima we nasanze yari yarahungabanye kuko hose bamubwiraga kumubeshya mugabo wawe ntituzi byese yagiye he yagiye ate ibyo ngibyo bitubaza ntituzi yari kumwe se batanga ikirego kuri Ribu ntihari yaratanze ikirego kugira ngo Ribu imushakire Ribu yagiyeyo ntaho atageze iyo kabyara ntaho atageze ariko ntaho yabonaga igisubizo ntaho ari uzi aho turi natwe ariko bagukura mu rugo nta muntu n'umwe wamenye ko ugiye ngo aze kubibwira umudamu nakubwiye ko nari kumwe n'umwana we umwana batwariye n'imashini wiga muri kaminuza n'akana gato kagahererezi karaho ubwo ni wasobanuye ko kari karwaye malaria kari karwaye malaria kari kari kunywa fanta noneho rero ubwo wabwiye nyina uko babonye ngenda ibyo nibyo aburi binda baza nuko arumirwa akomeza kugenda zerera none hose wasanze umutima wanda cha kugira ngo umbwire yakubwiye ko yari yizeye kuzagaruka cyangwa yarazi ko wapfuye yambwiye ko yarazi ko ntakibaho yarazi ko wapfuye nawe byarangiye
noneho rero ubwo turi gusoza tugiye gusoreza gukanuka to cyane ningeze nkuvugisha mu minsi ishize umbwira amakuru yuko babanze kuguha urukingo rwa gatatu ko mwari mwarafata inkingo ebyiri hariya mwari muri ariko ntibabishyire muri system hanyuma bigatuma hari abanga kubakingira urukingo rwa gatatu ubu uyu munsi turi no gusoza niko tujye gusorezaho ndagira ngo uyu munsi tubwire uko byaginze kugira ngo ubone rwa rukingo uyu munsi ikibazo ntikikiriho kuko ngeze hano magiye hano hariya ugeze he Kigali Kigali nagiye kuri centre de santé imwe noneho mvuga ko nta kigaragara ko nakingiwe okay turi hano a votre disposition ngwino tugukingire barankingira o même mama umwana warumperekeje arareba neza arareba nimero ya ikarita nako irangamuntu arareba arasobanukiwe zikubireba asanga no muri systeme zangingo bari baduhaye he hariya mu gisirikare hariya mu bantu bashinzwe umutekano bari badufite zirimo ndavuga ndi Imana ishimwe bagukinyirwa gatatu bakinyirwa mu gihe biragaragara hano muri telefone hari Rusizi bari baranze kugukingira mwa rwose nagiye ku centre de santé inshuro nyinshi icyo kiba kirakemutse uyu munsi biranshimishije turagushimira rero uburyo witabira ikiganiro cyacu kandi turacyagufite kuko turacyaganira haracyari amakuru menshi uzatugezaho ariko turagira ngo mu gusoza haraho ushobora kuba tutaguhaye umwanya ngo uvuge nk'akantu gatoya kaba karakubabaje cyane utazibagirwa muri iriya karuvariyo yawe noneho nakandi gato waba warigiye muri iriya karuvariyo yawe uhita unasoza rwose unasezera icya mbere nababajwe na karuvariyo kuko karuvariyo si nziza icya kabiri nashimiye ko bashishoje bagasanga bakurikije umusozo wa investigation bakoze ko bagombye kutu bagomba baturekuye bakaturekura koko uri umwere nta cyaha wagirizwa erega iyo wagirizwa icyaha ribu igushyikiriza ubushinjacyaha ubushinjacyaha nabwo bukagushyikiriza urwego rubishinzwe ubutabera hakurikijwe ingano y'icyaha cyakozwe ibyaha biratandukanye ibyaha biratandukanye hari ibyaha mbese biratandukanye ufata ibyo genda bifashe ngo rero ujyanwa mu rukiko n'ujyanwa mu rukiko biba biri directement proportionnel ku kwicyaha kimeze ndansite y'icyaha uko cyakozwe n'uwagikoze gutyo bakagushyira imbere y'ubutabera imbere y'ubutabera rero umwe bw'abanyamakuru munajayo mukabyumva iyo tukiba twari wenda twara njyewe sindavuga abandi njyewe narakosheje uwo ntari kwisanga imbere y'ubugenza y'ubushinjacyaha nkajya n'imbere y'abacamanza bicaye kubera rero ko ibyo bitabaye ndanezerwa cyane ariko ngashimira cyane abakozi ba RIB n'abandi bantu bose bashinzwe gushishoza kugira ngo barengere rubanda niyo mpamvu navuze ngo nzasenga nsengere igihugu cyacu kugira ngo kigire amahoro bakoze cyane turagushimiye reka tubashimire mwebwe mwese mwari mudukurikiye kuri channel yacu Umurabyo TV ibiganiro byacu birahari uyu mwaka ntabwo turi kuri yanyu namwe mube hafi yacu Jean Damascene turacyamufite tuzamugarura kugira ngo dukomeze tuganire kuri politike y'igihugu cyacu cy'u Rwanda mukomeze rero mudushyigikire mukomeze mubane natwe turahababereye nk'ijisho rya rubanda nk'intumwa ya rubanda turahari kugira ngo dukomeze kuvugira umuturage urengana aho yabaherereye hose mu gihugu hose turahari tubagererayo imana y'amahoro nikomeze kubana namwe mwese turabashimiye.